Reka mbabwire ikintu kimwe. Aba pastoro bitewe n'ukuntu baba bisabira inkunga hirya no hino, baragenda bakajya kuzana n'ubundi abantu badafite umutima w'Imana, bafite ahubwo umutima wo kuza kwicururiza gahunda zabo z'ibyo bya LGBTQ. Kubera ko hari abantu benshi numva ngo buriya ngo iyo winjiye mu butinganyi ebana ngo ako kanya ngo uhita umukire. Uko niko numva njyewe, simbyizera, sinabyemera, ariko biravugwa. Jye ku bwanjye uko mbaye aha ngaha, abatinganyi ntacyo bambangamiraho, nta n'icyo bantwaye. Nibashake bazaswerane n'inyo bazipumagure, nibarangiza baswerane no mu mazuru. Ariko iki kintu cya sensibilisation cyo kimeze nkaho ari cyo kubwiriza, bagambiriye kwerekana ko ari ibintu bizima, cyo ntago tuzigira tukemera. Ni izina ry'Imana n'imbere y'Imana. Unyanga nyange, unkunda nkundira icyo, ariko ndakurayiriye imbere y'Imana. Ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Kasuku Media TV. Uyu ni wa muhungu w'abanyarwanda Jesu Kristo wampanga icyogere mu nkuba, umwami w'abagore. Banyarwanda, banyarwanda kazi, ababankurikira cyane, ngira ngo murabizi wenda yuko ndi umwe mu bantu bagerageza kuba bagira ukuri muri jyewe. Sinjya mvugira mivumbi kumuvumba, ukuri ndakuvuga yari ikinyoma nkagikubitira habera inzega, sinjya ndebera. Ndagira ngo wenda mu gutangira iyi nkuru mpite y'akababaro gakomeye cyane, mbanze nongere nibutse abanyarwanda n'abanyarwandakazi baba badukurikira cyane cyane hano kuri Kasuku Media TV, nongere mbibutse ikintu kimwe. Bibiliya ni imwe mu mpano ndetse ikaba n'umuyoboro Imana yatwoherereje kugira ngo tubashe kuba twabatuka, tukava mu byaha ndetse tukanajijuka, kuko Bibiliya ni igitabo kirimo ubwenge bwinshi cyane. Uramutse urebye n'imigani, uramutse urebye imvugo zikoreshwa muri Bibiliya, ni imvugo zirimo ubwenge bwinshi cyane. Reka wenda mbahereza urugero fatizo. Hari ibintu njyewe ubwanjye nabonye uyu munsi ku mbuga nkoranyambaga byiriwe bicicikana, ndavuga nti byanze bikunze ndaza kuza gukangura abanyarwanda, nongera kubibutsa ko igitabo kimwe rukumbi dufite ku isi gishobora kuba cyadufasha turamutse dukurikije amahame yacyo, ndetse turamutse tugendeye ku mahame yacyo, ni Bibiliya yonyine ubwayo. Jyewe sinyanita ku by'amadini ngo abangaba bagira Bibiliya yera, aba bagira Bibiliya ntagatifu, aba bagira gatigisimu. Icyo mpfa gusa nuko byose byigisha ijambo ry'Imana bitwerekeza ku bugingo buhoraho. Sinzi wenda niba hari umuntu waba urimo urakurikirana kino kiganiro, waba uri hafi ukatuvugira uti amen, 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 amen. Kuko ibi bintu ngiye kubabwira ni ibintu mbonye, ndavuga ni isi igushije ishyano, cyangwa se twebwe abanyarwanda muri rusange, hakaba harimo bamwe bamaze kwinjiza ingwe mu mujyi tutabizi. Reka wenda ntangire ikiganiro cyanjye cyanzanye kugira ngo hatagira abantu bavuga ko narambiranye. Abantu benshi cyane ndabizi ntago bazi ibyitwa LGBTQ. LGBTQ, iyo LGBTQ ni twavuga ko ari nka company geriko nabyita, cyangwa se wenda itsinda ry'abatinganyi bishyize hamwe. Abo nabo bakaba biyitirira ko ngo bagira ukundi kuvumbura kwabo gutandukanye n'uko Imana yaremye cyangwa se yashyizeho. Imana ijya kurema umugabo, yamuremeye umugore we ari we Eva, ariko noneho Imana iza gushyiraho none irindi tegeko rivuga rite, ntuzasambane n'umugabo mugenzi wawe, ntuzasambane n'umugore mugenzi wawe. Mureke mbabwire, nabonye video imwe irimo iragenda icicikana ku mbuga nkoranyambaga,
cameraman uza kugerageza ibishoboka byose urebe umunota wa kangahe mvugiyeho bino bintu iyo video yinyuzemo. So no kuvuga ngo iyo video ni video y'umudamu muzungu kazi umugaragara nk'ari umukecuru yahagaze kuri altari mu rusengero rwa DPR rumwe ruri hani Nyarugenge, ubwo sima nshaka kuruvuga mu izina kugira ngo abakozwe n'icyo kimwaro bataza kunyitendekaho bavuga ati Jesu izo amipango watuvuze uraduharabika. Ariko ndamutse nabavuze ntago naba nteyibuye ku karere kuko nubundi already ngwe mwamaze kwinjiza mu murwa ADPR yewe uburyo nari nsanzwe nyizimo najyaga mbona ari abantu biyogoshesha udukwafe bambara ibintu birebire abantu ubona bagendera ku murongo w'amahame ya Bibiliya nacyo batwaye ndetse na nicyo babangamye. Ariko kubona babaye aba mbere mu kubimbura gahunda zo gucishanya inyuma ku bagore ndetse no ku bagabo nahise jyewe mbavaho rwose kandi mu byumve ko mbabaye cyane pe ndababaye mu buryo bucomoka bwose. Ibi ngibi rero bikaba byabereye mu rusengero rumwe hani Nyarugenge, ubwo uwo muzungu kazi yajyaga kuri altari barimo barashimira Imana bayiririmbira mu majwi meza cyane bacuranga imiduri senakerubi n'inanga. Uyu muzungu kazi nawe bagiye kuri altari azana rya darapo ry'umukororombya rya gitinganyi araryamamaza koko nyuma yaho muri video haje kugaragara umupastoro niba yaje kubona ko bamwe mu bakristu batabyumvise neza cyangwa se bashobora kuba bari barimo barahaguruka kuko cameraman wafashe video nabwo yatweretse reaction za public. Byaje kugaragara ko yaje kwegera uwo muzungu kazi arambwira ati nyamuneka nyamuneka aha ngaha ingwe turayinjije mu rusengero neza neza. Nge ku bwanjye uko mbaye aha ngaha abatinganyi ntacyo bambangamiraho nta nicyo bantwaye, nibashake bazaswerane n'inyo bazipumagure nibarangiza baswerane no mu mazuru. Ariko iki kintu cya sensibilisation cyo kimeze nkaho ari cyo kubwiriza bagambiriye kwerekana ko ari ibintu bizima cyo ntago tuzigira tukemera ni izina ry'Imana n'imbere y'Imana unyanga nyange unkunda nkundira icyo ariko ndakurahiriye imbere y'Imana ko iki kintu cyo kubwiriza ubu butumwa bwa gitinganyi bwo ntago jyewe nzigera nkemera ndetse n'abandi banyarwanda dufite imyumvire imwe. Ubikora bikore ku gitike nashaka ajya yinjiza mu mazuru nashaka yimupfumuze mu matwi babikore ko bikone bashaka bazanazisaturane. Ariko iki cyo kubwiriza ibintu by'ubutinganyi cyo mwoka byarama ntago tuzigira tukemera pe ibi byo ndabikubwira nta nubwo bizigira binabahira harwizebe iyo ni imico ya gipagani ni ukuri kw'Imana iyo ni imico ya gipagani iyo mico ntago ari imico y'i Rwanda. Ibyo ni ibintu rwose umuntu atagakwiye kureka ko nyine byoreka imbaga y'abanyarwanda. Reka mbabwire ikintu kimwe abapastoro bitewe n'ukuntu baba bisabira inkunga hirya no hino baragenda bakajya kuzana n'ubundi abantu badafite umutima w'Imana bafite ahubwo umutima wo kuza kwicururiza gahunda zabo z'ibyo bya LGBTQ kubera ko hari abantu benshi numva ngo buriya ngo iyo winjiye mu butinganyi ebana ngo ako kanya ngo uhite umukire uko niko numva jyewe simbyizera sinabyemera ariko biravugwa. Ikindi kintu nshaka kubabwira nyuma yaho naje kubona mbona wa mudamu washobora kuba bamubwiye bati bya bintu wabikoze cyane aza kumera nkaho arimo arasaba imbabazi mu kuntu ngo gutya na gutya kandi nta ntego mbi yindi mfite yo guteza imbere ubutinganyi. Ariko
ariko nubundi bamaze kubwiriza already itangazo ryatambutse niba we nari no kuvuga ngo twagwaye imiti 5 yo kugira ngo idrapo urizunguze burya kugira ngo umuntu yinjize idrapo analizanye no kuri altari ubu wabibonye tentative ye cyangwa se wabonye ko anytime ashobora kuba yabizunguze ibyo ngibyo so njyewe kubwanje numvaga wenda nk'abakuriye ADPR mu gihugu cyacu cy'u Rwanda mwagakwiye kwicara mukaganiriza uyu muvandimwe waretse ibingibi bikabera mu rusengero rwa ADPR ndetse n'ukuriye urwo rusengero rwaho byabereye mukabirukana kandi mukanabacano muri ADPR ndagira ngo mbabwire banyarwanda banyarwanda kazi yuko ibi bintu na mahano ibi bintu rwose si ibintu byagakwiye kwemerwa cyane cyane nongera kwibutsa abakristo mu rusengero rwa ADPR ibi bintu mu bice bitarafata indi ntera ibi bintu mu bice bitarafata indi ntera ndagira ngo wenda muribuka nkuko nabibabwiye yuko jewe ndumwemera mana kandi nemera bibiliya nk'igitabo kituyobora ku bugingo buhoraho mu mico bibiliya yemera ndetse n'imigenzo bibiliya yemera icy'ubutinganyi kiragihakana cyane ndetse nagikumirira kure sizi impamvu rero uyu muco twawucirira cyangwa si uyu muco tugashaka kuyimakaza kugeza naho abantu baza bagatangira kujya babyigisha mu nsengero bakabyamamaza ukagira ngo ni ibintu byiza cyane rwose byagakwiye kwimakazwa rwose iki kintu cyo ahanga abibeshye kandi ndongiye mbasubiriremo ahanga aho bibeshye cyane pe urareba ubundi kera nkuko bibiri bivuga iyo umuntu yarangwagaho n'umuco w'ubutinganyi mu bana b'Abisirayeli kera bavuga ko bakujugunyaga inyuma y'igipangu ubwo akaraguciye so uyu mupastor rero nawe waretse ibingibi bikabera mu rusengero ubwo yari kuri altari ndetse n'uyobora urusengero rwose nabo gucibwa kandi bakanirukanwa mu rusengero rwa ADPR bakajya gushinga urundi rusengero ruzajya rwemera ibyo ngibyo by'ubutinganyi iyi video si nyikoze kugira ngo ngumure abakristo bo muri ADPR ariko iki cyo cy'ubutinganyi cyo mu gikumire kitari cyafata intera nuko bitangira uyu munsi bazamuye idarapo ririmbakabwa n'ibiki byose ndabizi neza ko bamwe mu batura Rwanda bagera kuri miliyoni 13 hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda nibura abashobora kuba bari bazi iby'iryo darapo rya gitinganyi bashobora kuba basaga wenda nka 50,000 byonyine abantu benshi cyane ntago bari babizi ariko ababikoze hashobora kuba hajemo nk'akagambane ari nko kugurisha nk'urusengero kugira ngo hamamazwe n'ubundi ibyo bingi ibyo ngibyo by'amadarapo ya gitinganyi ibyo bya LGBTQ rero abantu benshi muri iki gihe basigaye bogo mu mutego wo kubyamamaza mu buryo nabo bwabo batazi ngira ngo wenda abantu bagiye bumva muri za leta zunze ubumwe za Amerika ndetse no mu mashuri yaho bo batangiye kujya bagenda babyamamaza bigisha abana bababwira ko umuntu afite uburenganzira bwo guhitamo igitsina ni ukuvuga ngo ubuhakanyi bwa mbere na mbere buhera aho ngaho iyo utangiye kubwira abantu yuko ufite uburenganzira bwo guhitamo igitsina bivuze ngo icyo Imana iba yaraguhaye cyangwa se icyo Imana iba yarakugeneye ubona yuko Imana yabaye stupid Imana yakoze amakosa kukugira umuriwe so mugerageze ibishoboka byose mwokabyaramwe iki kintu nimukimakaze ndetse nimugicirire ku buryo gishobora gukomeza koreka imbaga nyamwinshi y'abanyarwanda ureba uyu mupastor nawe ubwe isoni zamwishe ubwo yari kuri altari nawe ubwe isoni zamwishe ngiye kubona mbona arimo aragira gutyo ukuntu agashaka kumwongorera iyaza kuba koko ari umupastor utigeze yemerera ko ayo mabara abera mu rusengero rwa ADPR yari guhita kumiya kibibona ariko se ko kiyongoreraga agora kosa agira gute mu ihema ry'Imana mu rusengero rw'Imana ndagira ngo wenda nongere mbibutse bakristo bene data kera habagaho umugabo bitaga Eli Eli ni umugabo wari ufite abana bagera kuri 6 5 abasore beza cyane
ariko noneho kubera ko yari umutambyi Eli yabaga ku rusengero rw'Imana. Kuri urwo rusengero rw'Imana abatambyi babaga batuye banahabanaga na za famiye. Ariko noneho abahungu ba Eli bakajya bahazana abana b'abakobwa kuba basambanyiriza, bakabasambanya. Eli rimwe Imana iramuganiriza, iramubwira ati Eli, ibintu bibera ku rusengero cyangwa se ku ihema ryanjye ujye ubibona. Eli aravuga ati nzababwira abahungu banjye rwose mbabarira Imana nyagasani. Eli ikosa yaje gukora ni iryo kuba yarakabukiye ariko ntakabukire abana be mu mvugo ikakaye cyane. Nubwo ngo Eli yaragendaga akabakabukira bashimashima, ababwira ngo murareba Imana buriya ibintu ntibikunda iki n'iki, ntago yigeze abakankamira ngo abakabukire rya kigabo. Ni naryo kosa Eli yazize ryo kuba atarigeze akankamira abahungu be bya kigabo nyine ngo abahwiture bya nyambi. Ibyo rero bikaba bitwigisha iki? Bikaba bitwigisha ko n'uyu mupastor wa ADPR waretse ibyo bintu byo kwamamaza ibya gitinganye mu rusengero, bikaba kubera iki atahagurutse ngo akabukire mu ijwi rirenga atokeshe nk'uko basanzwe batokesha amadayimoni. Akabiri kagira bikabanza bikaba none nyuma akagenda shimashi mu muterankunga wamubwiye ati ngiye advert yanjye ndayitambutsa mu gihe kingana n'amasegonda 30 akarenzaho. Mujye mufunguka mu mutwe, mukanguke, mumenye ngo ibi bintu byo nongere mbibutse. Nta kintu bambangamiye njye abo batinganye, nta nubwo mbarwanyije, ariko icyo kuvuga ngo gukora za sensibilisation na propaganda zo kwamamaza iby'ubutinganyi, icyo cyo rwose sinemerana nacyo. Icyo sinemeranya nacyo, kandi nagira ngo n'abandi bantu mwese mushaka kugira igitekerezo mutanga, mushaka kugira indi nama mutwungura mwoka byaramwe, muze kuza gutanga ibitekerezo byanyu ahangaha. Nongera kubabwira nti abashaka gukora subscribe mukore subscribe cyangwa se murorere.